ba Papa Cyangwe King Lewis umwe mu basore yigiye bavuzweho byinshi muri muziki wacu mu myaka mike ishize yagutangiye vuhanga hari karakubwira ati ubu ngubu nkeneye kugira ngo nkore cyane dore ko ubu ngubu bafite cyano cyashye ndikya mbere bayibye mwabyo mfisanga nuko byagiye yatakifite umwumvise uko byagiye twabigarutsaho n'uburyo cyano nyine yagiye mwabikozwe operation nini cyane mwarabyumvise ahubwo ubu ngubu ikintu gihari nyine muravuga ati nkeneye gukoresha imbaraga nyinshi kugira ngo mbone uko ngaruka mu ruhando rwa muzika no kugira ngo meze naguri imbuga zicuruza umuziki zanjye ikintu umwanzuro wa mbere afashe yaravuze ati ngomba gushyiraho ibihangano biremereye ibyo byo biremereye harimo kurabo nyinshi yabivugiye hanga avuga ko mbukura kurabo ziremereye cyane iyambira heriho niriho abasore bahoze muri Tuff Gang harimo Pifla harimo Green P harimo Bulldog na Fireman ngo se murabona hari umuntu kwaje ngo murabona Soe ya Bruce Melody yarakire gute prize mutubwira ariko abantu turaza kubigarukaho Papa Cyangwe yagize ibazo bagikora iriya ndirimbo yitwa Sibaca no ye iba hacked nabwo mu buryo abantu batabasha gusobanukirwa neza kugeza kano kanya yarabuze burundu hana bayo kugerageza kuyigarura amazi arenga inkombe cyangwa se dusanga nyine byararangiye bahinduye byose ama email ama password ntiyanamenye umuntu wayitwaye ndumva nayo naragerageje kuba umwe mu bagerageje gushaka kuyigarura nsanga yaratinze nyine cyane birangiza nubwo ama email yose birangira burundu afungura ica n'ubundi bushyashya yari magenda yubaka ariyo mpamvu ubona ko hari n'indirimbo zabaga kuri cano ya Rock Entertainment nazo nagiye kuna muranda zibuze ntabwo nzi ukuntu byagenze nimba barazisibye niba zabagaho uzimwe zarimo za kunsutsu za ndirimbo zari zararebwe cyane za Papa Cyangwe akiba muri Rock Entertainment bagikorana bivuga ngo ubu arimo aramera nkaho ari kwiyubaka cyase kwisuganya kugira ngo ariko yakongeragaruka mu murongo kuri social media cyane kumva nawe umusaba imbaraga nyinshi nkuko abyivugira agomba gushaka ikintu kimufasha kikamushyira ku rwego yari ariho nkuko yari ameze mu myaka yashize ni umwe mu bahanzi nyine bavuzweho byinshi birumvikana ariko nanone bafite igikundiro nk'uko cyo kwano bagiye bamwakira bitaramagaragara mu bimwe na bimwe burakono nyine baba bakimukene cyane so kuri izi ndirimbo za mbere cyangwa se indirimbo mbere agiye guheraho yahuriye aba baraperi akubwira ko nyine atari ikintu cyoroshye guhuriza hamwe aba baraperi buri wese nyine yakuza afana kuko nk'apapiranga yakuza abasanga muri muzika bamuharuriye inzira yego so bavuga ko nawe ari ikintu kitari cyoroshye ariko reka tubanze twumve nawe abyivugira ahangaha akubwira uburyo nyine byagenze kugira ngo ahuze aba baraperi cyane ko benshi nyine yaje basanga muri muzika bamuharuriye inzira ariko ubu ngubu nyine bigezeho akora nabo ubwabo nka Papa Cyangwe reka twumve kuri mikro za 98 n'ibice 7 isi wa FM ntukura ibyiza nk'ibi ngibi na handi uzabikura uretse ahangaha reka tumwe Papa Cyangwe none tugaruke mu kanya gato cyane tucyari ku muziki wa hip hop muri muzika nyarwanda Isibo Radio 98.7 guhuza n'aba baraperi ntabwo ari ibintu navuga ngo ni ibintu byoroshye kuko ni inzozi z'abahanzi benshi cyangwa abantu benshi muri rusange bagiye bagira igitekerezo cyo kuba bakorana nabo ariko ntibikunde kuko ni abantu bakomeye hano muri music y'u Rwanda kuva kera kugeza n'uyu munsi ni abanyabigwi bakomeye ku buryo rero abantu bose bafite igitekerezo cyo kuba bakorana nabo ariko ntibikunde so njyewe rero navuga ko ari amahirwe n'umugisha nagize kugira ngo bikunde ubusanzwe Bulldog twari tumaze gukorana indirimbo ebyiri zanjye ama featuring yanjye abiri kuri album iheruka twari twakoranye hari n'indi project twari twarakoranye mbere tumaze guhurira mu ma featuring agera muri ane mu makorabo ane y'abandi y'ama all star cyangwa ibiki so urumva we ni umuntu twari dusanzwe dufitanye umubano Fireman nawe ni uko twakoranye indirimbo yitwa It's Okay yanjye na Afrique twari twahuriye nawe muri collabo zigera muri eshatu zindi za all star hanyuma umuntu bita Pifa nawe ni uko twari twarakoranye indirimbo ariko kera cyane ntabwo abantu bari barayimenye cyane ni mu ndirimbo nahereyeho ntangira umuziki wanjye kera muri za 2020 gutyo umuntu tutari twagakoranye ari Green P kuko njyewe nagize amahirwe yo kumenyekana cyangwa kuba abantu batangira gukurikirana ibihangano byanjye Green P ari hanze so rero igitekerezo cyo kugira ngo mbahurize hamwe nahamagaye umwe kuri umwe abe Bulldog mbimusaba ku giti cye mbwira ko mfite proje numva nshaka ajyamo Green P mbimubwira ukwe Fireman mbimubwira ukwe na Pifla mbimubwira ukwe so ikintu cyabayeho twese twahuriye muri studio umunsi umwe ariko wa gatatu twese duhuriye muri studio umunsi umwe saa moya
burumwe wese tuhana isaha saa kumi n'ebyiri ariko twese saa moya twari turi muri studio turatangira project njye nari naratangiye already chorus nari nayishyizemo baje basanga nasoje chorus burumwe ahita ashyiramo verse hanyuma collabs nk'uko nabikubwiye zo ni nyinshi nta nubwo ari collab gusa mfite amaproje menshi uyu mwaka nuko haje kubamo ikibazo cyo kwibwa YouTube channel yanjye ubundi nari mfite gahunda yo kwita nsohora album yanjye ya kabiri nyuma y'iyambe nari maze gusohora uyu mwaka nari mfite kwita nsohora album yanjye ya kabiri yari iriho wa makorabo aremereye urabona korabo ya mbere ni iya Tuff Gang igiye hanze indirimbo ya mbere kuri album yari Siba ari nayo banyibiriyeho channel indirimbo ya kabiri ari mpamvu nahisemo mpitamo gusohora indirimbo yanjye n'aba ba jene bagize itsinda rya Tuff Gang ni ukubera ko uburyo numvishe story yayo uburyo story yayo nayitekerejemo n'uburyo indirimbo ikozwemo biri guhura n'ibihe ndimo nyine cyangwa se n'ibihe njyewe ndi kwiyumvamo niyo mpamvu ariyo nahereyeho naga kuba niyo nari nakoze mbere cyangwa nyuma cyangwa ngo nuko ariyo nakunze kurusha izindi oya ahubwo nuko ari ijyanye n'ibihe njyewe ndimo yego niyo mpamvu ariyo nahereyeho n'izindi zirahari zikorabo ziremereye abe hano mu Rwanda no hanze bazazibona kuko umwaka wose ugomba kurangira indirimbo zanjye zose zigiye hanze nze kuri album so bagomba kuzibona so ni icyo ngicyo nabivugaho nanabashimira cyane ni abajeni bemeye kumfasha nta kiguzi bansabye baranyumvishe barabyubaha babiha umwanya ewa ndabashimira cyane kuba baramburesinze kandi nizeye ko hari icyo bizafasha kariyeri yanjye n'abakunzi b'umuziki nyarwanda muri rusange yego nzi kumwumva ahangaha kubwira kuri izi kurabo uburyo zaje kubwira uburyo yahuje n'aba baraperi bose ndavuga Pfla Fireman Bull Dogg ndetse na Green P avuga ko bagiye bakora mu bihe bitandukanye nka Fireman bahuriye mu ndirimbo yanjye ni itsoke yakoranye na Afrika ari indirimbo yahuriye n'izindi bagiye bakorana avuga ko uwo batari baziranye cyane ari nka Green P cyane ko papa cyangwa atangiye gukora umuziki Green atari mu Rwanda abandi bose bagiye bahura mu bihe bitandukanye urumva barahamagaye bose bahuriza hamwe muri studio bara recording ibintu bigenda neza so ubu ngubu bagiye guhurira ku ndirimbo yabo ya mbere nyine bahuriyemo muri uyu mwaka cyane ko ntabwo abaraperi baheruka guhura mu ndirimbo imwe hari benshi nk'uko bangana cyangwa se iheruka kumva yabo uribuka indirimbo y'amaraperi nk'umunani yahujwe na wa mu imwe ya musore mukora mu bijyanye na tourism ubundi iyi niyo izaba nanone igiye kuba yahuza abaraperi benshi cyane kabisa ubwo nyine tuvuga ngo nyine nahoze mbona avuga ngo bagiye kwikorera mu isura nshya ntabwo iyo wabyita isura nshya n'indirimbo ya papa cyagwe nawe ubwo avuga ko izaba nziza hanyuma sasa abaraperi kugira ngo bahure akenshi na kenshi ntabwo turakishimira kugira ahantu bari yego cyangwa se kuvuga ati eee ubundi bameze gute muri studio mudi aba ari iyihe indirimbo izaba yitwa ikitanyishe yego ngo ni papa cyangwa Bull Dogg Fireman Green P na Pfla cyane ko wumvise ko avuga ko izaba igaruka nyine ku biharimo nka papa cyangwa nyine ni za story z'ubuzima birumvikana guhipa itandukana n'uyu mujyi nk'uyu nguyu boy rimwe na rimwe zigeze igaruka ku rukundo cyangwa se kuri relationship z'abantu babiri ariko akenshi usanga ari haso z'abantu ubuzima bubayemo ibibazo bahuye nabo nka papa cyangwa urumva ko niba aho yacuruzaga umuziki hara arahumva ntabwo yishimye ari guhera zero ariko nanone ishobora no kuba ari indirimbo ya club kuko ntabwo waheranwa n'agahinda na club nayo ishobora gukunda ubwo nawe reka twumve atubwire nk'umuntu wakoranye nabo wahuye nabo muri studio imwe ubundi byari bimeze bite ntabwo barwanya cyane ko hari umuntu nawe mbibwira karavuga ati barwana se bapfi ahantu bahuriye ntabwo ushobora gufata na bo cyatsi reka biriya byari bya kera kuri ubu ni ugucira ingo ubuzima bugakomeza rero kumva ko ufite amatsiko cyangwa se ukeneye kumenya uko byari bibeze muri studio bari kumwe abaraperi uko bangana uku nguku nabyo bikurikira ahangaha ntacyo tuzabahereza kuko dufite radari zacu nabyo bikurikira ahangaha kuri Isibo FM your best radio station buri munsi na buri kanya umunsi ku munsi Isibo FM hari kugira ngo ikungure ubwenge cyangwa se iguhereze bya bindi wabuze papa cyangwa abyumvise uko byari bimeze muri studio bari recording indirimbo yari amaze gukora ibitero bye hanyuma hamagara abasore baraza bashyiramo imirongo ahangaha n'imbita abasore y'ibintu bimenye ko ari abantu bakuru muri muzika niko tubivuga muri bindi abasore ngo umusaza ikintu urumva ko n'abantu bakuru birumvikana mu industry yabo mu muziki ndetse no mu bitekerezo no mu bikorwa ayo mwanya akantu kakomye cyangwa aravuga ati
go nabonye kuno bahatane umwe yandika ibirongo gusa rona kava ko imirongo ibazira hafi cyane mu kwandika indirimbo abahangire cyane cyane birumvikana none ikintu nakubwira ngo uburyo umwe arangiza gukora verse ndagatwa ngo yatinge ntagi nkomye ntabwo ngo ufitiye hanze nisohoka nzaba naragukomye naragufunza ariko ngo giye nka verse nakitega cyane ni ya Pifra verse ya Pifra ntegeze kuzumva kuzabisotse kuko amazi gihinyine nta atagaragara mu bihangano biri ku mahiti nizanirimo zo hambe tumwirukamo ama current hit ntago tumwirukamo cyane tumwiruka muri kwa Peter yego ari kumwe na Fireman na Amy Bruston ndumva raho na Marina ndo tumeruka ubwo igi naga foto wingi nayo ikitanyishe ake ngiza biri 40 ikitanyisha zavuba ari 40 ko n'ubujya n'ujya no kureba mu nkuko papa cyangwa bigarutse nyine nibazo bimo guhura nabyo kandi nabo bafite unyu kwa bona society cyangwa se yozo society guhura nabyo cyangwa bakanavugira n'abandi ntabwo ari nkuko bafite ibibazo byabo ushaka no kuvuga ibyo ubona baje ni bagenzi bari kunyuramo mu buzima bwa buri munsi so ubwo nuko izi indirimbo izayemeze ikitanyishe ubwo tuzatubimva ko imeze n'ibyo mirongo izabimva imeze ariko nyine nakubwira ubu experience yigiye no kubwira ko nyine n'iki bintu byamutuguye kuri iki cyane bose bakoranye yakoranye na King Kivumbi ndavuga papa yakuranye n'abandi bagiye batandukanye akubwira ko ngo nawe ubwe nyine byamutunguye cyangwa se igihe experience yagize yo guhura n'abantu bakuru muri muzika nka Pifra Fireman Grimpy bakabudoge bakaganira bakamubwira ati bro ngo nako koze neza ati gasubire mu bose ngo kanyishe bimeze kandi yeah na papa cyangwa kuri mu kiganiro cyo kuri Flash kuri TV urabyibuka umwe avuga ngo ni cagwa undi ni mangazi ni bavugira nakubwira nari muri leo yari showbiz barimo namubajije ndikubwira ngo numve ese bahuje gutubudi ntabwo bakubitanya bangumi ibyo byose ariko nyine kubwira ibyo yari bimeze ntacyo cyo cyari baracinga zo urumva nabyo ndiba biri aho ngaho abari amakuru babakora amakuru ni nakazi babakora amakuru nakazi birarangira hirya ya mikoro cyane.